Yesu nashimwe cyane nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nshimira cyane abakomeje kubana nanjye ni gahunda yo gusoma Bibiliya. Imana ibaha umugisha. Turacyakomeje n'ubundi n'igitabo cya Yeremiya, ariko reka nongere nshimire Imana kuko uyu mwanya mwiza yongeye kuduha, kubwo yandi mahirwe yongeye kuduha yo kuba tubyumeka umwuka w'abazima, yo kuba turi bazima tutarwaye, tutari mu bitaro, tubasha kuvuga byinshi cyane Imana idukorera. Izina ryayo rihabwa icyubahiro. Tugiye gukomeza rero n'igitabo cya Yeremiya, nongera kwibutsa ko gahunda ni gusoma Bibiliya, dusoma ibyanditsemo, dufatanya nyine gusoma ibyanditsemo kugira ngo tumenye ibintu byose biri muri Bibiliya. Tugeze rero ku gice cya 29, haravuga ngo Yeremiya ahanurira abayuda ko bazatsinda. Aya ni amagambo yo mu rwandiko umuhanuzi Yeremiya yanditse ari Yerusalemu, arwoherereza abasigaye bo mu bakuru bajyanywe ari imbohe, no ku batambyi no ku bahanuzi no kuri rubanda rwose. Abo Nebukadinezari yakuye Yerusalemu akabajyana i Babuloni ari imbohe. Icyo gihe umwami Yekoniya n'umugabekazi n'inkone n'ibikomangoma by'i Buyuda n'i Yerusalemu n'abanyabukorikori n'abacuzi bari bavuye i Yerusalemu. Urwo rwandiko rujyanwa na Elasa mwene Shafani na Gemariya mwene Hirukiya, abo Sedekiya umwami w'Ubuyuda yohereje i Babuloni kuri Nebukadinezari umwami w'i Babuloni ati: uku ni ko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isiraheli ibwira abajyanwa ari imbohe bose, abo yateye kuvanwa i Yerusalemu bakajyanwa i Babuloni ari imbohe ati: nimwiyubakire amazu muyabemo, kandi muhinge imirima murye umwero wayo, mwishakire abagore mubyara abahungu n'abakobwa, kandi mushyingire abahungu banyu n'abakobwa banyu, kugira ngo nabo babyara abahungu n'abakobwa, mubone kuhagwirira mwe kuzatuba. Kandi umurwa nategetse ko bazabajyanaho muri imbohe muzawushakire kuba amahoro, musabire ku Uwiteka, kuko mu mahoro yaho namwe muzagira amahoro. Uko ni ko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isiraheli ivuga iti: ntimukemere ko abahanuzi bo muri mwe babahanurira, n'abapfumu banyu bakabayobya, kandi ntimukite ku nzozi mujya murota, kuko babahanurira ibinyoma mu izina ryanjye sinabatumye, niko Uwiteka avuga. Ahubwo Uwiteka aravuga ati: imyaka 70 yahanuriwe i Babuloni nishira, nzabagenderera basohozeho ijambo ryanjye ryiza rituma mugaruka ino. Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, niko Uwiteka avuga. Kandi muzanyambaza, muzagenda musenga, nanjye nzabumvira. Muzanshaka mumbone, nimunshakana umutima wanyu wose. Nzabonwa namwe, niko Uwiteka avuga, kandi nzagarura abanyu bajyanywe ari imbohe. Nzabakoranya mbakuye mu mahanga yose n'ahantu hose, aho nari narabatatanyirije, niko Uwiteka avuga, kandi nzabagarura aho nabakuje mukajyanwa muri imbohe. Kuko mwavuze ngo Uwiteka yatubyukirije abahanuzi i Babuloni, uku ni ko Uwiteka avuga iby'umwami wimye ingoma ya Dawidi, n'iby'abantu bose batuye muri uyu murwa, bene wanyu batajyanywe hamwe namwe muri imbohe. Uku ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga ati: dore nzabagabiza inkota n'inzara n'icyorezo, kandi nzabahindura nka za mbuto mbi z'umutini zitaribwa kuko ari mbi, kandi nzabahigisha inkota n'inzara n'icyorezo. Nzabatanga kugira ngo babateragane mu bihugu byose byo mu isi, babe ibivume n'ibitangarirwa n'ibyimyozwa n'ibiteye isoni mu mahanga yose nzaba mbatatanyirijemo. Uko batumviye amagambo yanjye, niko Uwiteka avuga, abo natumyeho abagaragu banjye b'abahanuzi nkazinduka kare ngatuma, ariko banze kumva, niko Uwiteka avuga. Nuko nimwumve ijambo ry'Uwiteka mwebwe abanyazwe ku muheto mwese, abo nirukanishije i Yerusalemu mukajya i Babuloni. Uku ni ko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isiraheli ivuga kuri Ahabu mwene Koraya no kuri Sedekiya mwene Maseya, babahanurira ibinyoma mu izina ryanjye ati: dore nzabatanga mu maboko ya Nebukadinezari umwami w'i Babuloni, nawe azabicira imbere yanyu. Kandi imbohe zose z'Ubuyuda ziri i Babuloni zizabakurikizaho kuba umuvumo bati: Uwiteka arakugira zizabakurizaho kuba umuvumo bati: Uwiteka arakugira nka Sedekiya na Ahabu, abo umwami w'i Babuloni yatwikishije umuriro. Uko bakoze iby'ubupfapfa muri Isiraheli, bagasambanya abagore b'abaturanyi babo, bakavuga amagambo y'ibinyoma mu izina ryanjye, ayo ntabategetse.
nijye ubizi kandi ndi umushinja wabo, niko Uwiteka avuga. Kandi ibya Shemaya w'i Nehelami uzavuga uti, uku niko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isiraheli ivuga ngo, ko wanditse izandiko ubyihangiye ukazoherereza abantu bari i Yerusalemu bose na Zefaniya mwene Maseya umutambyi n'abatambyi bose uti, Uwiteka yangize umutambyi mu kigwi cya Yehoyada umutambyi, kugira ngo habe abatware mu nzu y'Uwiteka. Ngo umuntu wese usaze akigira umuhanuzi mushyire mu mbago y'inzu y'imbohe. None se niki gitumye udahana Yeremiya wo muri Anatoti wigira umuhanuzi wanyu? Kuko yadutumyeho i Babuloni ati, uburetwa buzamara igihe kirekire, nimwiyubakire amazu muyabemo, muhinge imirima murye umwero wayo. Nuko Zefaniya w'umutambyi asomera urwo rwandiko imbere y'umuhanuzi Yeremiya. Maze ijambo ry'Uwiteka riza kuri Yeremiya riti, utume ku mbohe zose uti, uku niko Uwiteka avuga ibya Shemaya w'i Nehelami ngo, kuko Shemaya yabahanuriye kandi ntamutumye, agatuma mwemera ibinyoma, nicyo gituma Uwiteka avuga atya ati, dore nzahana Shemaya w'i Nehelami n'urubyaro rwe, ntazagira uwo mu rubyaro rwe uzaba muri ubu bwoko ngo ageze igihe cyo kubona ibyiza nzagirira ubwoko bwanjye, kuko yagomeshereje Uwiteka, niko Uwiteka avuga. Igice cya 30 haravuga ngo Yeremiya ategekwa kwandika byose mu gitabo, Imana isezerana kuzakiza abayuda bagasubira mu gihugu cyabo. Ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yeremiya riti, uku niko Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuga iti, andika mu gitabo amagambo yose nakubwiraga, dore igihe kizaza nzagarura abantu banjye ba Isiraheli n'ab'i Buyuda bajyanywe ari imbohe, kandi nzatuma bagaruka mu gihugu nahaye basekuruza babe ba nyiracyo, niko Uwiteka avuga. Aya niyo magambo Uwiteka yavuze kuri Isiraheli n'Ubuyuda. Uku niko Uwiteka avuga ati, twumvise ijwi rizanywe n'umushitsi n'ubwoba, si ry'amahoro. Nimubaze none murebe ko hari umugabo ugira ibise byo kubyara. None se niki gituma umugabo wese yifata mu mugongo nk'umugore uri kunda, mu maso hose hagasuherwa? Ayi, uwo munsi urakomeye, nta wundi umeze nkawo. Ni igihe cy'umubabaro wa Yakobo, ariko azakirokokamo. Kandi kuri uwo munsi niko Uwiteka Nyiringabo avuga, nzavuna imbago yashyize mu ijosi ryawe, nzaguca ku ngoyi. Abanyamahanga ntibazamugira ikiretwa ukundi, ahubwo bazakorera Uwiteka Imana yabo na Dawidi umwami wabo uwo nzabimikira. Nuko rero ntutinye Yakobo we mugaragu wanjye, niko Uwiteka avuga, nawe Isiraheli ntiwihebe, kuko dore nzagukiza nkuvanye kure n'urubyaro rwawe, ndukure mu gihugu cy'uburetwa bwabo. Kandi Yakobo azagaruka ashikije umutima mu nda kandi aruhutse, ntawe uzamutera ubwoba, kuko ndi kumwe nawe, niko Uwiteka avuga, ngira ngo ngukize. Kandi nzatsemba rwose amahanga yose aho nabatatanyirije, ariko woweho sinzagutsemba rwose, ahubwo nzaguhana uko bikwiriye, kandi ntabwo nakureka ntaguhanye. Uku niko Uwiteka avuga ati, uruguma rwawe si urwo gukira, n'igisebe cyawe kiraryana. Ntawo kukurengera uhari kugira ngo upfuke, ntawo kukurengera uhari kugira ngo upfukwe, nta miti yo kukuvura ufite. Abakunzi bawe bose barakwirengagije ntibakigushaka, kuko nagukomerekeje uruguma rw'ubwanzi n'igihano cy'umunyarugomo. Nguhoye gukiranirwa kwawe gukabije, kuko ibyaha byawe byagwiriye. Kuki utakishwa n'uruguma rwawe? Kuki utakishwa n'uruguma rwawe? Kuribwa kwawe si uko gukira. Ibyo nabiguteje nguhoye gukiranirwa kwawe gukabije, kuko ibyaha byawe byagwiriye. Icyakora abakurimbura bose bazarimburwa, kandi abanzi bawe bose uko bangana bazajyanwa ari imbohe, n'abakunyaga bazanyagwa, n'abagusahura bose nabo nzabatanga basahurwe. Nzakugarurira amagara yawe, kandi nzagukiza inguma zawe, niko Uwiteka avuga. Kuko bari bakwisiga icibwa bati, hano ni Siyoni hatagira uhitaho. Uku niko Uwiteka avuga ati, dore ngiye kugarura abo mu mahema ya Yakobo mbakure mu buretwa, kandi nzagirira imbabazi ubuturo bwe. Naho umurwa uzubakwa ku birundo byaho, amazu yabo yasenyukiye. Naho umurwa uzubakwa ku birundo byaho, amazu yabo yasenyukiye, kandi inyumba izubakwa nk'uko yari isanzwe. Hazavamo gushima n'ijwi ry'abanezerewe, kandi nzabagwiza ntibazaba bake, kandi nzabubahiriza ntibazaba aboroheje. N'abana babo bazamera nk'uko bari bameze ubwa mbere, n'iteraniro ryabo rizakomerere imbere yanjye.
kandi nzahana abababonerana bose, kandi umwami wabo azakomoka muri bo, n'umutegetsi wabo azava muri bo. Nzamwiyegereza nawe nzatuma anyegera anshyikire. Ninde watinyuka kunyegera? Ni ko Uwiteka abaza. Nuko muzaba ubwoko bwanjye, kandi nanjye nzaba Imana yanyu. Dore umugaru w'uburakari bw'Uwiteka wabyutse umeze nka serwakira, uzagwa ku mutwe w'abanyabyaha. Uburakari bukaze bw'Uwiteka ntibuzakimirana, keretse amaze gukora agasohoza ibyo yagambiriye mu mutima we. Ibyo muzabimenya neza mu minsi y'imperuka. Igice cya 31 aravuga ngo Imana izagirana isezerano rishya n'abantu bayo. Amen. Uwiteka aravuga ati, icyo gihe nzaba Imana y'imiryango ya Isirayeli yose, nabo bazaba ubwoko bwanjye. Uku ni ko Uwiteka avuga ati, abantu barokotse inkota baboneye ubuntu mu butayu, ari bo Abisirayeli igihe nari ngiye kubaruhura. Uwiteka yambonekeye kera ati, ni ukuri nagukunze urukundo ruhoraho, nicyo cyatumye ngukuruza ineza nkakwiyegereza. Nzongera kukubaka, nawe uzaba wubakitse, wa mwari wa Isirayeli. Uzongera kugira amashako yawe, kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Uzongera gutera inzabibu ku misozi y'i Samariya. Abatezi bazatera kandi bazanezezwa n'imbuto zazo. Uko hazabaho umunsi ubwo abarinzi bazarangururira ku misozi ya Efurayimu bati, nimuhaguruke tuzamuke tujye i Siyoni, dusange Uwiteka Imana yacu. Uku ni ko Uwiteka avuga ati, nimuririmbire Imana ku bwa Yakobo mufite umunezero, muyirangururire murangaje imbere y'abanyamahanga. Mwamamaze muhimbaze muti, Uwiteka kiza ubwoko bwawe bw'Abisirayeli barokotse. Dore nzabazana mbakuye mu gihugu cy'ikasikazi, mbakoranirize hamwe mbavanye ku mpera z'isi. Barimo impumyi n'ibirema n'abagore batwite ndetse n'abaramukwa. Abazagaruka aha bazaba ari iteraniro rinini. Bazaza barira, kandi nzabayobora mbamaze agahinda. Nzabanyuza ku migezi y'amazi mu nzira igororotse batazasitaramo, kuko mbereye Isirayeli umubyeyi, nawe Efurayimu akaba ari imfura yanjye. Nimwumve ijambo ry'Uwiteka mwa mahanga mwe, muryamamaze mu birwa biri kure muti, uwatatanyije Isirayeli niwe uzabakoraniriza hamwe, akabaragira nk'umwungeri uragira umukumbi we. Kuko Uwiteka yacunguye Yakobo akamubatura mu maboko y'uwamurushaga gukomera. Nabo bazaza baririmbire mu mpinga y'i Siyoni, bashikiye ubuntu bw'Uwiteka, ndetse bahasange ingano na vino n'amavuta ya elayo n'ubwagazi bw'umukumbi n'ubw'ubushyo. Ubugingo bwabo buzamera nk'umurima wavomewe, kandi ntabwo bazasubira kugira umubabaro. Maze umwari azishima abyine, abasore n'abasaza bazishimira hamwe, kuko umuborogo wabo nzawuhindura umunezero, kandi nzabahumuriza mbatere kunezerwa mu kigwi cy'umubabaro wabo. Ubugingo bw'abatambyi nzabuhagisha ibibyibushye, kandi ubwoko bwanjye buzahazwa n'ubuntu bwanjye. Amen. Ni ko Uwiteka avuga. Uku ni ko Uwiteka avuga ati, ijwi ryumvikanye irama ry'umuborogo no kurira gushavuye n'irya Rasheli yaririraga abana be, yanga guhozwa ku bwabo kuko batakiriho. Uku ni ko Uwiteka avuga ati, hoza ijwi ryawe we kuboroga, n'amaso yawe ye gushokamo amarira, kuko umurimo wawe uzaguhesha ingororano. Ni ko Uwiteka avuga. Kandi bazagaruka bave mu gihugu cy'ababisha, kuko hariho ibyiringiro by'amaherezo yawe, kandi abana bawe bazagaruka mu rugabano rwabo. Ni ko Uwiteka avuga. Erega numvise Efurayimu yiganyira ati, warampanye manwa nk'ikimasa kitamenyereye guhingishwa. Ungarure mbone kugaruka, kuko uri Uwiteka Imana yanjye. Ni ukuri namaze guhindurwa ndihana, kandi namaze no kwigishwa nikubita ku matako. Naramwaye ndetse nkorwa n'isoni, kuko nari mfite umugayo w'ubusore bwanjye. Mbese Efurayimu si umwana wanjye nkunda? Si umwana ufite igikundiro se? Ko iteka ryose iyo ngize icyo muvugaho mugaya, ndushaho kumwibuka, nicyo gituma umutima wanjye umufitiye agahinda. Ni ukuri nzamugirira imbabazi. Ni ko Uwiteka avuga. Wishingire ibimenyetso by'inzira, wishakire ibikuyobora, werekeze umutima ku nzira nyabagendwa, ya nzira wanyuzemo. Garuka wa mwari wa Isirayeli we, usubire muri iyi midugudu yawe. Uzakora hirya no hino, uzahereze he wa mukobwa wasubiye inyuma we? Uko Uwiteka yaremye ikintu gishya mu isi, umugore azashaka umugabo. Uku ni ko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga iti,
bazongera kuramutsa indamutso mu gihugu cy'Ubuyuda no mu midugudu yaho, ubwo nzagarura ababo bajyanywe ari imbohe ngo Uwiteka aguhire wa buturo burimo gukiranuka we, wa musozi uriho kwera we. Kandi ab'i Buyuda n'ab'i mudugudu yaho yose bazahabana, abahinzi n'abaragiye imikumbi, kuko nahagije ubugingo burembye n'ubugingo bufite agahinda bwose narabukamaze. Mperako ndakanguka nsanga ibitotsi byanjye byanguye neza. Uwiteka aravuga ati, dore iminsi izaza, nzabiba mu nzu ya Isiraheli no mu nzu ya Yuda imbuto z'abantu n'imbuto z'amatungo. Nuko uko nabahanzeho amaso kugira ngo ndandure nsenye, nubike ndimbure mbabaze, niko nzabahangaho amaso kugira ngo nubake kandi ntere, niko Uwiteka avuga. Iyo minsi ntibazongera kuvuga bati, ba data bariye imizabibu ikarishye, kandi amenyo y'abana niyo arurirwa. Ahubwo umuntu wese azapfa azize igicumuro cye, umuntu wese uriye imizabibu ikarishye niwe amenyo ye azarurirwa. Uwiteka aravuga ati, dore iminsi izaza, nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isiraheli n'inzu ya Yuda, ridakurikije isezerano nasezeranye n'abasekuruza ku munsi nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Egiputa. Rya sezerano ryanjye bararyishe, nubwo nari umugabo wabo wabirongoreye, niko Uwiteka avuga. Ariko isezerano nzasezerana n'inzu ya Isiraheli hanyuma y'iyo minsi ngiri, niko Uwiteka avuga ngo, nzashyira amategeko yanjye mu nda yabo, kandi mu mitima yabo niho nzayandika. Nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye. Kandi ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe mugenzi we, n'umuntu wese uwo bava inda imwe ati, menya Uwiteka, kuko bose bazamenya uhereye ku woroheje hanyuma y'abandi ukageza ku ukomeye kurusha bose, niko Uwiteka avuga, kuko nzababarira gukiranirwa kwabo, kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi. Amen. Uku niko Uwiteka avuga, watanze izuba kuba umucyo w'amanywa, washyizeho amategeko kugira ngo ukwezi n'inyenyeri bimurikire ijoro, utera inyanja kwinduriza bigatera umuraba guhorera. Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye ati, ayo mategeko nakuka imbere yanjye, niko Uwiteka avuga, urubyaro rwa Isiraheli narwo ruzaba rutakira ubwoko imbere yanjye iteka ryose. Uku niko Uwiteka avuga ati, ijuru riri hejuru, n'ibishoboka ko rigerwa, kandi imfatiro zo hasi mu isi n'ibishoboka ko zirondorwa, nibwo nzaca urubyaro rwa Isiraheli rwose nduhoye ibyo bakoze byose, niko Uwiteka avuga. Dore iminsi izaza, niko Uwiteka avuga, uyu murwa uzubakwa ube uw'Uwiteka, uhereye ku munara wa Hananeli ukageza ku irembo ryo mu ruhetero rw'inkike. Kandi umugozi ugereshwa uzaramburwa ugere ku musozi w'i Garebu, uzazenguruka ugere i Gowa. Kandi igikombe cyose cy'intumbi gishyirwamo intumbi kikamenwamo ivu, n'imirima yose yerekeye ku mugezi w'i Kidironi no ku ruhetero rw'irembo rw'amafarashi aherekeye iburasirazuba hazaba aherejwe Uwiteka. Ntihazongera kurandurwa cyangwa gusenywa ukundi. Amen. Igice cya 32 havuga ngo Yeremiya ategekwa kugura umurima muri Anatoti. Ijambo ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka mu mwaka wa 10 wa Sedekiya umwami w'Ubuyuda, wari umwaka wa 18 wa Nebukadinezari. Nuko icyo gihe ingabo z'umwami w'i Babuloni nibwo zagose Yerusalemu, kandi umuhanuzi Yeremiya yarakingiraniwe mu gikari cy'inzu y'imbohe iri mu rugo rw'umwami w'Ubuyuda, kuko Sedekiya umwami w'Ubuyuda yari yamufunze. Umwami yaramubajije ati, niki gituma uhanura utyo uti, uku niko Uwiteka avuga ati, dore nzatanga uyu murwa mu maboko y'umwami w'i Babuloni, kandi azawigarurira. Nawe Sedekiya umwami w'Abayuda ntazava mu maboko y'Abakaludaya, ahubwo azagabizwa umwami w'i Babuloni. Bazavugana bahanganye barebana mu maso, kandi azajyana Sedekiya i Babuloni, niho azaguma kugeza ubwo nzamugenderera, niko Uwiteka avuga. Nubwo murwanya Abakaludaya ntimuzahirwa. Yeremiya aravuga ati, ijambo ry'Uwiteka ryanjeho riti, dore Hanameli mwene Shalumu so wanyu azagusanga ati, tugure umurima wanjye uri muri Anatoti, kuko ari wowe ufite ubutware bwo kuwugura. Bukeye Hanameli mwene data wacu ansanga mu gikari cy'inzu y'imbohe, nk'uko ijambo ry'Uwiteka ryari riri, arambwira ati, ndakwinginga ugure umurima wanjye uri muri Anatoti mu gihugu cya Benyamini, kuko ari wowe ubasha kuwuzungura, kandi ubutware bwo kuwugura ari wowe uba ufite, uwigurire.
mukomenya ko rya jambo ryavuye ku Uwiteka. Maze ngura murima uri muri Anatoti na Hanameli mwene data wacu, mugerera ibiguzi shekeli 17 z'ifeza. Maze nandika urwandiko rw'isezerano ndushyiraho icyitegererezo cyanjye cy'ubushishi, ntora abagabo mugerera ifeza ku minzani. Njyana urwandiko rw'ubuguzi rwari rwashyizeho icyitegererezo cy'ubushishi uko amategeko n'imigenzo biri, n'urundi rudafatanishijwe ubushishi. Maze urwandiko ruhamya ko nguze nduha Baruki mwene Neriya mwene Mahaseya, imbere ya Hanameli mwene data wacu n'imbere y'abagabo banditse urwandiko rw'ubuguzi, kandi n'imbere y'Abayuda bose bari bicaye mu gikari cy'inzu y'imbohe. Maze ntegekera Baruki imbere yabo nti, uku ni ko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga ngo, enda izi nzandiko z'ubuguzi urwashyizeho ikimenyetso cy'ubushishi n'urutagishizweho, uzishyire mu kibindi cy'ibumba kugira ngo zihamare iminsi myinshi, kuko uku ari ko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga iti, amazu n'imirima n'inzabibu byo muri iki gihugu bizongera bikurwe. Nuko maze guha Baruki mwene Neriya urwandiko rw'ubuguzi nasabye Uwiteka mvuga nti, yewe mwami Uwiteka, dore ni wowe waremesheje ijuru n'isi ububasha bwawe bukomeye n'ukuboko kwawe kurambuye, nta kintu na kimwe kikunanira. Ugirira imbabazi abantu ibihumbi, kandi uhanira abana ibyaha bya ba se hanyuma yabo. Uri Imana nkuru ikomeye, Uwiteka Nyiringabo niryo zina ryawe. Ushobora inama, kandi no mu mirimo uyikomeyeho. Amaso yawe areba inzira z'abantu zose, ugaha umuntu wese ibihwanye n'imigenzereze ye n'ibihwanye n'imbuto z'imirimo ye. Ni wowe washyize ibimenyetso n'ibitangaza mu gihugu cya Egiputa, mu Bisirayeli no mu bandi, na n'ubu ukibikora, kandi wihesheje izina nk'uko biri n'uyu munsi. Ni wowe wakuje ubwoko bwa Isirayeli mu gihugu cya Egiputa ibimenyetso n'ibitangaza, n'ukuboko gukomeye n'ukuboko kurambuye n'ibiteye ubwoba bishishana. Maze ubaha iki gihugu icyo warahiye ba sekuruza kuzakibaha, igihugu cy'amata n'ubuki. Bakijyamo baragihindura, ariko ntibarakumvira ijwi ryawe, habe no kugendera amategeko yawe. Mu byo wabategetse byose ntacyo bakoze, nicyo cyatumye ubateza ibyo byago byose. Dore ibirundo byo kuririraho, umenye ko bazanywe no guhindura umurwa. Dore ibirundo byo kuririraho, umenye ko bazanywe no guhindura umurwa, kandi umurwa ugabijwe Abakaludaya bawuteye, kuko hatejwe inkota n'inzara n'icyorezo. Kandi ibyo wavuze birasohoye, dore nawe urabiruzi. Kandi warambwiye mwami Uwiteka uti, igurire uwo murima ifeza, kandi witorere abagabo, kandi umurwa utanzwe mu maboko y'Abakaludaya. Maze ijambo ry'Uwiteka riza kuri Yeremiya riti, dore ndi Uwiteka Imana y'ibifite imibiri byose. Mbese hariho ikinanira? Nicyo gituma Uwiteka avuga atya ati, dore ngiye gutanga uyu murwa mu maboko y'Abakaludaya no mu maboko ya Nebukadinezari umwami wa Babuloni, kandi azawuhindura. Kandi Abakaludaya barwanya uyu murwa, bazaza bawutwikane n'amazu ayo bajyaga bosererezaho bari imibavu, bagasukira izindi mana amaturo y'ibinyobwa kugira ngo bandakaze. Kuko Abisirayeli n'Abayuda bakoreye ibibi gusa imbere yanjye uhereye mu buto bwabo. Abisirayeli bahora banyendereza bakandakaza kubw'imirimo y'amaboko yabo. Niko Uwiteka avuga. Erega uyu murwa wambereye agateramujinya n'uburakari, uhereye umunsi bawubatse ukageza na bugingo n'ubu, kugira ngo mukure imbere yanjye. Nkoye Abisirayeli n'Abayuda ibyaha byose bakoreye kundakaza. Nkoye Abisirayeli n'Abayuda ibyaha byose bakoreye kundakaza, bo n'abami babo n'ibikomangoma byabo, n'abatambyi babo n'abahanuzi babo, n'abantu b'i Buyuda n'abatuye Yerusalemu. Kandi aho kumpangaho amaso banteye umugongo. Nubwo nabigishaga nkazinduka kare nkabigisha, ntibarakumvira kugira ngo bemere kwigishwa. Ahubwo bahagaritse ibizira byabo mu nzu yitirirwa izina ryanjye kugira ngo bayanduze. Kandi bubatse ingoro za Bali iziri mu gikombe cya mwene Hinomu, kugira ngo banyuzurize Moleki abangu babo n'abakobwa babo mu muriro. Icyo ntari nabategetse habe no gutekereza yuko bakora icyo kizira bagacumuza Yuda. Amen. Igice cya murongo wa 36 ku gice cya 34 raga ngo, Imana isezeranya abantu bayo kuzabagirira imbabazi. Nicyo gituma noneho Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga iby'umurwa, uwo muvuga ngo ushirishijwe mu maboko y'umwami wa Babuloni, inkota n'inzara n'icyorezo iti,
dore ngiye kubakoraniriza hamwe mbakuye mu bihugu byose aho nari narabatatanyirije bitewe n'uburakari bwanjye n'umujinya wanjye ndetse n'umujinya ukaze, kandi nzabagarura ino mpabatuza amahoro, nabo bazaba ubwoko bwanjye kandi nanjye nzaba Imana yabo. Nzabaha imitima ihuje n'inzira imwe babone kunyubaha iteka ryose, kugira ngo bibabere ibyiza bo n'abana babo bazabakurikira. Kandi nzasezerana nabo isezerano rihoraho yuko ari ntabwo nzabata ngo ndeke kubagirira neza, nzabatera kunyubaha mu mitima yabo kugira ngo batanyimura. Ni ukuri nzanezezwa no kubagirira neza rwose, nzabatera bamere muri iki gihugu bishyizeho umutima wanjye wose n'ubugingo bwanjye bwose. Uku ni ko Uwiteka avuga ati, nk'uko nateje ubu bwoko ibyo byago bikomeye byose, niko nzabasohoreza ibyiza n'abasezeraniye byose, maze imirima izagurwa muri iki gihugu. Icyo muhinyura ngo ni amatongo nta muntu ukikibamo, haba n'amatungo kigabijwe Abakaludaya. Abantu bazagura imirima ifeza, bandike izandiko z'ubuguzi, bazishyireho icyitegererezo cy'ubushishi. Bitorera abagabo mu gihugu cy'i Benyamini n'imisozi ikikije Yerusalemu no mu midugudu y'Ubuyuda, mu midugudu yo mu misozi miremire no mu midugudu yo mu bibaya no mu midugudu y'ikusi, kuko nzagarura ababo bajyanywe ari imbohe, niko Uwiteka avuga. Amen, amen. Yesu ashimwe cyane. Reka tugarukize kuri iki gice cya 32, ubutaha tuzakomeza n'igice cya 33. Imana ikomeze kubana namwe.